Karibu rero kuri RTY platform. Amazina yanjye ni Norbert. Uyu ni umwanya rero mwiza duhura tukaganira ijambo ry'Imana. Kandi ndagushimiye wishimiye kubana nanjye uyu munsi kuko uyu munsi tugiye kwiga ibintu byiza cyane, byiza cyane. Ni ibintu nizeye neza ko biri bukugirire akamaro wowe umurikiye, kandi yasenze kugira ngo umwuka wera aze kugusobanurira ndetse aguhereza amahishurirwa arushaho nkuko nanjye abinkoreye igihe nateguraga inyigisho y'uyu munsi. Uyu munsi rero ndashaka ko dutangira series cyangwa se amaseri ku gitabo urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso. Kiriya ni igitabo nkunda cyane, noneho nashakaga uburyo twakijyamo tukakiga neza tudasoma umurongo umwe ngo dutaruke tujye ku wundi, kuko ni igitabo cyuzuyemo inyigisho yakugirira akamaro ndetse ukagomba gusobanukirwa ibya Kristo ndetse n'iby'agakiza, ugakomera ndetse ukarushaho kunezererwa ibyiza bibonerwa muri Kristo Yesu. Ariko mbere y'uko twinjira muri chapter 1 cyangwa mu gice cya mbere cy'Abefeso kugira ngo dusome urwandiko noneho turebe ibirurimo, tubirebe muri context, nashatse ko nkora introduction. Iyi introduction rero cyangwa se introduction ubwo mu Kinyarwanda ni nk'intangiriro y'iki gitabo, nayo urayigiramo byinshi cyane kubera ko tugiye kureba umuntu wacyanditse ninde, yandikiraga abande, noneho turebe ibyo twakwigamo, turebe what revelations, ni iki Imana ishaka ko twiga. Ntatinze rero reka twinjire muri iki cyigisho cy'uyu munsi. Abefeso ni urwandiko Pawulo yandikiye itorero ryo muri Efeso. So kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza ibyanditse muri kiriya gitabo, reka tubanze turebe ese Pawulo ninde, Pawulo ni muntu ki. Pawulo rero uyu mugabo aratangaje. Tumubona bwa mbere muri Bibiliya mu gitabo cyanditswe na Luka, ni ibyakozwe n'intumwa. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 7 nibwo tumubona bwa mbere, mu gice cya 7 umurongo wa 57. Noneho 57-58 ni muri scene itangaje cyane, ubwo Stefano ariwe ntumwa yabanje kwicwa bwa mbere, cyangwa se ariwe apostle wabanje kuba persecuted, bamuteye amabuye. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo abateraga Stefano amabuye barambikaga amakote yabo ku birenge by'umusore witwa Sawuli. Uwo Sawuli rero turabizi ko ariwe waje kwitwa Pawulo ubwo yahindurirwaga amateka. So nibwo bwa mbere tumubona muri Bibiliya. Tumubona muri Acts chapter 7 cyangwa se byakozwe n'intumwa igice cya 7 umurongo wa 57-58. Nakanze magusomera mwumve kugira ngo Bibiliya ivuge ntibibe amagambo yanjye. You're gonna be blessed by this. Aravuga ngo ubwo ni igihe bicaga Stefano, ngo barasakuza cyane, biziba amatwi, bamubwirira icyarimwe, baramukurubana, bamuvana mu murwa, bamwicisha amabuye. Abagabo bamushinje bashyira imyenda yabo ku birenge by'umusore witwaga Sawuli. Ngaho that's how the Bible, niko Bibiliya introduce uyu muntu witwa Pawulo. Donc icyo gihe yitwaga Sawuli, ngo abantu bicaga Stefano barambitse imyenda yabo ku birenge by'umusore witwa Sawuli. So uwo niwo murimo yakoraga, yari ya persecutingaga cyangwa se yarenganyaga itorero ry'Imana. Uyu Sawuli niwe waje kwitwa Pawulo, yandika urwandiko rw'Abefeso, yandika n'izindi nzandiko nyinshi cyane ku buryo almost New Testament yose ni nk'aho yiharira, uvanyemo ubutumwa bwiza n'ibyakozwe n'intumwa na Revelation n'izindi nzandiko nkeya. Ariko usanga niwe wabwirije ubutumwa bwa revolutionizinze uko dusobanukirwa cyangwa se uko agakiza duhagaze muri uyu munsi tuzabibona. So Pawulo nawe atubwira kuri identity ye. Hari ahantu atubwira kuri identity ye muri ariko ndaza kuhajya nyuma mu byanditswe bye, mu nzandiko ze atubwira kuri identity ye gatoya. Ariko na n'ubundi mu byakozwe n'intumwa dusanga Pawulo hari aho batubwira yavukaga. Batubwira ko yavukaga i Taruso cyangwa Tarsus mu rurimi rw'Icyongereza,
ibyo biri muri Acts 9 na n'ubundi ari turaza kwasoma. So abantu bazi amateka bazi ko i Taruso kimwe n'ahandi hantu kimwe n'izindi territories zo muri Europe icyo gihe hari hafitwe n'Abaroma. So ariko igihe bahafataga batangaga choice, washoboraga kubarwanya cyangwa se ukemera ukaba subject ukaba wahabwa ubwenegihugu bw'Abaroma. So Paul cyangwa se Sauli he was a Roman, ariko turaza kureba uko atubwira yari afite n'izindi identities ari buze kutubwira. So yavaga i Taruso, aho niho hari wabo Paulo. None reka nkwereke ikintu gitangaje uburyo Paulo mu murimo wo kurenganya itorero ry'Imana. Turaza no kureba impamvu yarirenganyaga, yari akataje. None umva ikintu cyaje kuba, reka turasome Acts cyangwa se byakozwe n'umwigisha cyagenda ngo Yesu abonekera Sauli mu nzira ijya i Damasiko. Umve ngo ariko Sauli akomeza gukangisha abigishwa b'umwami ko bicwa, ajya ku mutambyi mukuru amusaba inzandiko zo guha abamasinagogi i Damasiko kugira ngo nabona abantu b'inzira ya Yesu, abagabo cyangwa abagore, ababohe abajyana i Yerusalemu. Akigenda yenda gusohora Damasiko, umucyo uramutungura uvuye mu ijuru uramugota, agwa hasi yumva ijwi rimubaza riti Sauli Sauli undenganyiriza iki? Aramusubiza ati urinde mwami. Ndashaka dupozinga ahantu gato. Urumva Sauli irijwi rimubonera uyu mucyo umubonekera ntabwo yari azi umuntu umubonekeye. Urumva ko yamwe urinde, ariko igihari nuko yamenye ko ari umwami. So ahangaha ikintu nshaka ko wumvamo niki, hari abantu bazi ko uko Kristo yagendaga, cyane abantu mu madini atemera Kristo, bazi kuko Kristo yagendaga igihe ari ku isi imyaka 33 yamaze ku isi, ariko n'uyu munsi akiri. Ariko ntabwo ari byo, kuko aza ku isi ijambo ry'Imana tubwira ko yambaye ishusho y'umugaragu, ariko uyu munsi ntabwo cyambaye ishusho y'umugaragu, ahubwo uyu munsi tuzabibona mu nzandiko za Paulo nanone ndi ku introducinga ko yicaye iburyo bw'Imana Data wa twese. So uyu munsi Kristo ni umwami. So Paulo nubwo atari yakamenye ko ari Kristo umubonekeye, ariko ikintu kimwe turi sure neza nuko yahise amenya ko ari umwami. That's Christ is amazing. Nuvuga ubu Kristo ni umwami. Paulo ntabwo yari amuzi urinde mwami, ariko yamenye ko ari umwami. Uko niko Kristo ari. Noneho mu mucyo we Paulo yahise agwa hasi. Urumva turinde mwami. Urumva mvuko ni Kristo yamubwiye, amubwira ati ndi Yesu uwo urenganya. Hey, this is too strong. Ndi Yesu uwo urenganya, ariko haguruka ujye mu mudugudu uzabwirwa ibyo ukwiriye gukora. So ndi Yesu, so iyo urenganyije itorero. Uyu Paulo muri kiriya gitabo cy'Abefeso turibuze kumara hindi minsi twiga, atubwira uburyo itorero turi umubiri umwe wa Kristo. So iyo urenganyije itorero uburenganya Kristo. So mvuko ni Kristo amubwiye ngo ndi Yesu uwo urenganya. My friends, ibi bintu bigomba kuguhereza confidence as a Christian. Bigomba kuguhereza confidence wumve ko uri umubiri wa itorero ni umubiri wa Kristo. Ikikurenganya kirenganya Kristo. Kandi uyu Kristo ni umwami. Nuvuga ngo numuhakana nka Paulo, Sauli yaramuhakanaga, ariko Kristo ahuye na Kristo, ikintu cya mbere yakinoleginze cyangwa se yamenye nuko Kristo ari umwami. Uyu niwe Kristo. Muranyemera ngende mvugamo Paulo na n'ubundi, kubera ko Paulo uyu azatubwira uburyo uwo Kristo ari muri twe ndetse ari nawe byiringiro by'ubwiza. Uyu Kristo Paulo abonekeye Sauli ari mu nzira ajya kumurenganya, Sauli agahita amenya ko ari umwami, ari muri wowe, atuye muri wowe. So no kuvuga iki, nuva ikikurenganya, whatever you're going through, whatever torture is going on, ibyawe bikubangamiye byose, ibyawe wumva bigutsikamirije, menya yuko muri wowe haryamye mu imbaraga z'umwami witwa Kristo. Kandi umva nkubwire, ikimubonye cyose cyaba yaba mwemera cyangwa bitamwemera cyangwa byose iyo bimubonye bimenya ko ari umwami, kuko Sauli
yarenganyaga itorero. Yaragiye Damasiko kugira ngo agire ute afate abakristo ababohe abashyire abatware Yerusalemu, ariko Kristo amubonekeye amenye ko ari umwami ndetse ikubita hasi. Let me tell you, abakristo, Christianity ntabwo ari idini ry'amagambo, ntabwo ari n'idini ry'umuntu, ko Kristo ntabwo Kristo ubwami bw'Imana si amagambo no kurya gusa n'ibiki byose, ahubwo n'ubw'imbaraga. It is of power. So menya ko niba uri umukristo, uyu mugabo wemeye ni umwami. Petero asobanura ibya Kristo ku munsi wa Pentecote, yarababwiye ngo wa Kristo mwarenganyije mukabamba mukamanika, he was made Lord, he was made master and Lord. So nuvuga ngo yamuhinduye umutware ndetse n'umukiza w'abantu, umwami ndetse n'umukiza w'abantu. Uyu ni umwami, uwo twiringira ni umwami, ndetse wamwemera cyangwa amavi yose azamupfukamira. So ubu ngubu Kristo iyo akuboneke, iyo abonetse, iyo yigaragaje, ntabwo agaragara ari muri ya shusho y'umugaragu, kuko yambaye ubwiza bwa data. Ni umwami. Sawuli yahise abimenya, urinde mwami. Nawe Kristo yambwira ati ndi Yesu urenganya. My friend, whatever you're going through, ibyo uri gucamo byose, I don't care. Menya ko umugabo wiringiye ari umwami, kandi ibyo byose ushobora kubyereka uwo Kristo, byo birabizi ko ari umwami. Oh man. Reka dukomeze. Nuko reka dukomeze hano. So Sawuli ahuye na Kristo, amubwiye ko ari umwami, kandi amubwiye ko ari warenganye. Noneho mwakomeza mugasoma igice cya 9. Sawuli ahita aside, ahita ngo Sawuli arabyuka, arambuye amaso, ntiyagira icyo abona. Urumva? Noneho turabizi uko yagiye i Damasiko. Noneho Ananiya aza kumubatiza. Ananiya aza kumubatiza, amurambikaho ibiganza. Reka tuyasome igice cya 9. I Damasiko hari umwigisha, nugera ku murongo wa 10. I Damasiko hari umwigishwa witwaga Ananiya. Umwami Yesu aramubonekera, aramuhamagara ati Ananiya. Umwami aramubwira ati haguruka ujye mu nzira yitwa igororotse, ushakire mu nzu ya Yuda umuntu witwa Sawuli w'Itaruso, kuko ubu ngubu asenga. Kandi we abonye mwiyerekwa umuntu witwa Ananiya yinjira amurambikaho ibiganza kugira ngo umugabo Sawuli yaratangaje, ahuye na Kristo ahise atangira kwerekwa. Ariko turaza gusoma neza uyu Sawuli kuba yeretswe ko Ananiya aza kumureba. Ntabwo biratangaje ko ntibitangaje, kubera ko Sawuli atubwira ko yari umufarisayo. So yarazi ibyanditswe, yari yasomye iby'abahanuzi, yarasomye ibyanditswe byose, amategeko ya Mose yose yarayazi, ko yari umufarisayo. Reka nkwereke abitubwiraho. Reka nkwereke mu Bafilipi igice cya 3. Philippians chapter 3. Abafilipi 3, umva ukuntu Pawulo atubwira. Ubundi nari gusoma umurongo wa 4 n'uwa 5 n'uwa 6, ariko reka mpere ku murongo wa 1 kugira ngo tubitware muri context. Umva ngo Abafilipi 3 ni urwandiko Pawulo yandikira Abafilipi 3. Ibisigaye bene data, mwishimire mu mwami Yesu. Kubandikira ibyo nigeze kubandikira ubundi ntibindambira, kandi namwe bibagirira akamaro. Mwirinde n'abakeba gukeba kubi. Mwirinde zambwa, mwirinde inkozi z'ibibi, mwirinde n'abakeba gukeba kubi. Kuko twebwe turi abakebwe gukebwa kwiza, abasenga mu buryo bw'umwuka w'Imana. Tukishimira Kristo Yesu, ntitwiringire iby'umubiri, nubwo njyeweho nabasha kubyiringira. Uwo ni Pawulo. Donc ari ku discouraging, cyangwa se ari guca intege abiringira iby'umubiri, akababwira ko we abasha kubyiringira. Reka turebe impamvu. Ngo niba hari undi wese, ubwo turi ku murongo wa 4, wibwira ko afite impamvu imutera kwiringira umubiri, njyeweho namurusha. Kubera iki? Dore nakebwe ku munsi wa 8. Urumva ko nkuko amategeko yabisabaga. Nakebwe ku munsi wa 8, ndi uwo mu muryango wa Benyamini. Umva ko ari umwisirayeli, ndi umuheburayo w'abaheburayo,
ndi umufarisayo ku by'amategeko. Ari kubwira abirata iki? Iby'umubiri. Ngo kubyishyaka narenganyaga itorero, ku byo gukiranuka kuzanwa n'amategeko nari inyangamugayo. Look, uyu mugabo yaratangaje. Ni ukuvuga ngo uwaba afite ibyo by'umubiri yakwirata ndamurusha. Uwo ni Pawulo kubivuga. Ababwiye ko look, yakebwe ku munsi wa 8 ni umuheburayo w'abaheburayo, no mu muryango wa Benyamini, ku by'amategeko ni umufarisayo, ku by'amategeko byo gukiranuka kuzanwa n'amategeko ngo ni inyangamugayo. Look, uziko uyu ari we ariko uyu mugabo aratangaje. Uziko uyu mugabo utubwiye ko ku by'amategeko ari inyangamugayo, ku murongo wa 7 ukurikiyeho atubwira ngo nyamara ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero, ari bwo kumenya Kristo Yesu. Urumva ngo ku bw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo, kandi mboneke muri we ntafite gukiranuka kwanjye kuva mu mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo, ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera. Umuntu wari inyangamugayo ku by'amategeko aravuze ati hey, nubwo ndi uwo mu Benyamini, nubwo ndi umufarisayo, ndi amategeko ku by'amategeko ndi inyangamugayo, ariko ibyo byose nabitekerejeho ko ari igihombo kubwo kuronka Kristo, kugira ngo mboneke muri we meze nte, mfite kwizera, mfite gukiranuka kuzanwa no kwizera aho kutazanwa n'amategeko. Rero umva nze nkwereke, uyu mugabo aratangaje, twamwigiraho byinshi cyane, kandi tugiye kuzamwigiraho byinshi cyane muri izi series. Ariko menya ngo Pawulo uyu ukubwira ko gukiranuka kuzanwa n'amategeko data atagushimye, cyangwa se hari gukiranuka kuzanwa no kwizera, ariko Imana ishaka ko gukiranuka kw'Imana, yari umufarisayo, ndetse ku by'amategeko yari inyangamugayo. So probably wowe wishingikiriza amategeko cyangwa se imirimo myiza yawe, Pawulo hano ni wowe abwira ati niba hari utekereza ko afite ibyo yakwirata mu mubiri, ngeweho ndamurusha. Uwo ni Pawulo. Ibyo byose yabitekereje nk'igihe. Uyu murongo uziko ahantu henshi nagiye, abakristo benshi mpura nabo bakambwiriza kuri uyu murongo, bawusobanura out of context. Niyo mpamvu nashatse ko dusoma context y'iki gice. Bakakubwira ngo ibyarindamu yanjye nabihinduye igihombo ku bwa Kristo. Ukumva ubwo akakubwira ko niba wari ufite akazi keza ugomba kukareka kubera Kristo, niba wari ufite umuryango ugomba kuwuta kubera Kristo. Ibyo simpakanye ko bishobora kuba ari byo in some context, ariko muri context y'iki gice ibyo Pawulo ari kutubwira yahinduye igihombo ku bwa Kristo ni kwa gukiranuka kuzanwa kwirata umubiri, donc kwa gukiranuka kuzanwa n'amategeko. Nibyo yarebye aravuga ati ibi ni igihombo, kuko yari amaze gusobanukirwa cyangwa se yaragize iyerekwa cyangwa se yaragize revelation ku butunzi butagira akagero tubonera muri Kristo Yesu, ku gukiranuka Imana ishima duheshwa no kwizera Kristo Yesu. This guy is uyu mugabo Pawulo Sauli twamwigiraho byinshi cyane. So urumva ahangaha tweretse iyindi identity ye, dusanze ko yari umwisirayeli, kuko yari mu muryango w'Abenyamini, Benjamin, and yari umufarisayo. So urumva ko amategeko yarayazi. So ibi kubimenya biguhereza confidence, biraguhereza confidence. Umve ko Pawulo nakubwira ko nidusoma mu ba Ephesians chapter 2 akakubwira kuri kugakiza k'ubuntu tubonera muri Kristo Yesu, amategeko atabigizemo uruhare. Umenye kuri kubibwirwa n'umufarisayo, umenye kuri kubibwirwa n'umuntu ku by'amategeko wari inyangamugayo. None utekereze conviction yari afite ajya kwandika biriya bintu. Uziko uwo mugabo witwa Sauli ari nawe utubwira ko abiringira imirimo itegetswe n'amategeko ari ibivume. Ni ibintu bitangaje cyane. Ni ukuvuga iki? Ibintu byose tuvuze, ibintu byose turi kwiga kuri Sauli cyangwa se kuri Pawulo, ni ibintu bidufasha kugira ngo nitwinjira mu byanditswe, nitwinjira mu byo yandikiye amatorero atandukanye, twige tumenye neza, dusobanukirwe impamvu yabyanditse, ndetse tunamenye ko ari credible. Tumenye ko umuntu wabyanditse ari umuntu wari ufite gusobanukirwa gutangaje, ndetse iyo ashaka kwirata amategeko muri twe ntawe ari kumurusha credibility.
ariko ahuye na Kristo yasobanukiwe neza ko hari ugukiranuka Imana ishima ariko gukiranuka kuzanwa no kwizera kutazanwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. So uwo ni Pawulo. Noneho reka dukomeze turebe ese numva tumuvuzeho dutanze background ya Sawuli ariwe waje kwitwa Pawulo isa naho ihagijemo gato, ariko ntabwo twabigiye exhaustinga byose muri uyu mwanya muto dufite. Ikintu gihari ni iki, nuko ushobora kwibaza uti Pawulo uyu Sawuli warenganyaga itorero ry'Imana ni gute yaje kwisanga mu zindi ntumwa? Iyo dukomeje tugasoma ibyakozwe n'intumwa igice cya 9 dusanga yarasubiye i Yerusalemu, intumwa zimubonye ziramwikanga donc zanga kwa associating nawe, ariko Barinaba arabasobanurira nyine ababwira ibyamubayeho, ababwira ko yahuye na Kristo, ndetse already Pawulo batubwira ko yari yatangiye kubwiriza ubutumwa ndetse anagisha impaka n'abayuda. So ibyo byose Barinaba arabibabwira, establishing a credibility ya Pawulo, atangira gukorana n'izindi ntumwa. So reka nze nkubwire impamvu ibintu ari by'ingenzi. Ndashaka kugira ngo wowe usoma Bibiliya, wowe wemera Bibiliya nk'ijambo ry'Imana, ndashaka kugira ngo umenye neza udashidikanya umaramaje ko ibyo wizera ari ukuri. So nusoma inzandiko za Pawulo, impamvu nkunda inzandiko za Pawulo nuko uzareba abantu bose bagiye kwataka igikristo cyangwa se imyizerere yacu, donc ujye kuduta kugakiza duhabwa muri Kristo Yesu, ntabwo ashobora kubikora atabanje gufata inzandiko za Pawulo ngazitesha agaciro. Kubera iki? Kubera ko uyu mugabo agihura na Kristo yarahindutse, noneho bitewe na background yari afite agira amahishurirwa menshi cyane, umwuka wera aramukoresha, ibintu yanditse bihindura ubuzima bw'abantu benshi cyane. Ntabwo ushobora rero donc ushaka kwataka iby'ibyiringiro dufite muri Kristo Yesu, ntabwo wabibasha utabanje gutesha agaciro ibyo Pawulo yanditse. So usanga amadini menshi rero abantu bakora polemics ni nko ni inyigisho donc zihakana igikristo, zihakana Kristo, donc zerekana uburyo abakristo batari mu kuri. Ntabwo ushobora kubikora utabanje gutesha agaciro inzandiko za Pawulo. Ariko iyo dusomye dusanga uyu mugabo yari credible, ndetse reka nkwereke ukuntu Petero we yabivuze. Petero mbanza nkwereke ndagutwara hirya no hino ntari ibi, ariko icyangombwa no kubyumva. Petero yandikiye abakristo mu rwandiko rwe rwa kabiri igice cya 3, reka dore nko ku murongo wa 14, ababwira ku by'inzandiko za Pawulo. Petero ni intumwa yagendanye na Kristo, ubuzima Kristo yamaze hano ku isi bwose. So Petero ari kubwira abantu ibya Pawulo, iby'inzandiko za Pawulo. Reka twumve uko yababwiye, noneho twumve izindi ntumwa ese izi nzandiko za Pawulo bazifataga gute. Twebwe uyu munsi should we treat these as scripture? Ese ni ibyanditswe byera koko? Reka turebe Petero 2 Peter, Petero wa kabiri, yes, Petero wa kabiri igice cya 3, umva ukuntu havuga. Haravuga ngo ku murongo wa 14, reka mbere ku murongo wa 14 umva ukuntu havuga. Petero wa kabiri igice cya 3 umurongo wa 14 haravuga ngo where is it? Yes, haravuga ngo nicyo gituma bakundwa ubwo mutegereje ibyo mukwiye kugira umwete wo kuzasangwa mu mahoro, mutagira ikizinga, mutariho umugayo mu maso ye. Arababwira ibyo kugaruka kwa Kristo. Mumenye yuko kwihangana k'umwami wacu ari agakiza, nkuko mwene data ukundwa Pawulo umva umurongo wa 15 ngo mumenye yuko kwihangana k'umwami wacu ari agakiza, nkuko mwene data ukundwa Pawulo yabandikiye abwirijwe n'ubwenge yahawe. Urumva ari kutubwira yibukije abakristo, arababwira ngo nkuko mwene data Pawulo yabandikiye abwirijwe n'ubwenge yahawe. Nuko Ananiya amusengera, Paul
yakiriye umwuka wera, abwirijwe n'ubwenge bw'umwuka wera, hari ibyo yandikiye abantu. Ibi ni byo Pawulo ari kubabwira ngo mwibuke ko mumenye ko kwihangana k'umwami wacu ari agakiza, nk'uko mwene data ukundwa Pawulo yabandikiye abwirijwe n'ubwenge yahaye, ngo ndetse no mu nzandiko ze zose yavuze ibyerekeye ibyo. Icyakora zirimo bimwe biruhije gusobanukirwa, mu byumve neza, ngo icyakora zirimo bimwe biruhije gusobanukirwa, ibyo abaswa bahindagurika bagoreka, nk'uko bagira ibyanditswe bindi bikabazanira kurimbuka. So ari kuvuga iki? Inzandiko za Pawulo harimo ibintu byinshi biruhije gusobanukirwa. Naravuze ngo hari abaswa, iby'abaswa bagoreka nk'uko bagoreka ibindi byanditswe bikabazanira iki? Kurimbuka. So nubwo afashe ibyo Pawulo yanditse abishyira muri context y'ibindi byanditswe byera. So ahangaha Petero ntabwo atubwiye ko ibyo Pawulo yandika atari byo, ahubwo atubwiye ko bigoye, biragoye gusobanukirwa, ariko atubwiye ko abaswa aribo babigoreka nk'uko bagoreka ibindi byanditswe. Reka nkubwire mwene data, njyewe nawe ntabwo turi abaswa. Uti kubera iki? Ko umwuka wari muri Pawulo, umwuka wari muri Kristo Yesu niwe dufite. Ijambo Pawulo yandikiye Abakorinto arababwira ngo you have the mind of Christ, mufite gutekereza nk'uko Kristo Yesu. Yohana nawe aryungamo mu rwambere rwa Yohana atubwira ngo mwasizwe gusigwa kwera, ngo kandi muzi byose. So ntabwo turi abaswa. Abaswa nibo bagoreka ndetse batabasha gusobanukirwa ibyanditswe na Pawulo nk'uko bagoreka ibindi byanditswe. Icyo nshaka kukubwira ni iki? Nuko Petero, intumwa nkuru, umwigishwa wabanye na Kristo ubuzima bwe bwose, yari abizi neza ko Pawulo hari ubwenge yahawe, kandi ibyo yandika abyandika bigendanye n'ubwenge yahawe, kandi ko biri in the same context n'ibindi byanditswe. So uyu Pawulo rero natubwira ikintu, nidusoma Galatiya akatubwira ngo abari munsi y'amategeko bose ntibivume, umve ko ari umuntu ubikubwiye mu mbaraga z'ubwenge yahawe na Kristo, kandi umve ko ari umuntu ubikubwiye aho ari umufarisayo, ndetse akubwiye ko ku by'amategeko yari inyangamugayo. Ariko ibyo byose abihindura iki? Abibara nk'igihombo kubwo kuronka Kristo. Nakubwira yuko oh my God, nakubwira yuko gukiranuka wowe wishingikirije amategeko utandukanijwe na Kristo, wumve ko abikubwiriye mu bwenge yahawe, nkuko Petero abitubwiye. So nukuvuga iki? Credibility ya Pawulo irahari kandi yahozeho mu ntumwa. Reka nidukomeza gusoma mu byakozwe n'intumwa dusanga hari we na Barinaba, hari ahantu henshi babwirije, we na Petero hari ibiganiro bagiye bagirana. Donc yari intumwa nk'izindi zose, ariko ijambo ry'Imana Pawulo atubwira ko yakoze ibiruta cyane iby'izindi ntumwa. Niyo mpamvu iyo umuntu agiye kwataka Christianity ntabwo ashobora kubikora, ntabwo byamugora cyane kwataka agakiza twahawe ngo akagukuremo atabanje gutesha agaciro ibi byanditswe. Baza gutesha agaciro Pawulo ati ari umugabo yaturitse from nowhere araza yitura aho ngaho ngo nabonye Kristo nagize nte, atangira kwandika. Ariko ntabwo ariko byagenze. Petero wagendanye na Kristo atubwiye ko ibyo Pawulo yandika yes biragoye gusobanukirwa, ndetse atubwira ko abaswa babigoreka. Look, oh man, ntabwo turabaswa ngo tugoreke ibyanditswe cyangwa ngo tunanirwe kumva ibyo Pawulo yanditse, kuko dufite umwuka wera twahaweho. Mu Befeso tuzasoma uburyo twahaweho umwuka wera nk'ingwate. Ibi bintu biraryoshye cyane kandi tuzakomeza tubyige. Rero dukomeze turebe ese muri Efeso noneho Pawulo byagenze bite, yageze yate. Tubisanga mu byakozwe n'intumwa igice cya 19. Nibwo tubona Pawulo muri Efeso. Urumva igice byakozwe n'intumwa igice cya 19, dore nko ku murongo wa 8, ushobora guhera ku murongo wa 8 ukasoma hose. Pawulo yaragiye abwiriza amezi 3. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 19, dore ku murongo wa 8 abwiriza amezi 3. Noneho ngabona ubutumwa bwe cyangwa se ubutumwa bwiza ari kubabwiriza ngo hari
ababunenze donc ntibabwakira barabujecting ariko nza amasome kugira ngo Bibiliya ivuge ye kuba amagambo yanjye. Yes, umva ku murongo munani ngo yinjira mu sinagogi amara amezi 3 avuga ashize amanga ajya impaka nabo abemeza iby'ubwami bw'Imana. Uyu mugabo yakoraga apologetics. Paulo ndamukunda cyane. Petero wa mbere 3:14-15 atubwira uburyo tugomba guhora twiteguye gusubiza abatubajije iby'ibyiringiro tufite muri Kristo. Paulo we yarabikoraga rwose. Umva ntabwo atinya kujya impaka n'umuntu as long as agiye kumuzana agiye kumubwira iby'ubwami bw'Imana. Ariko urumva yari umufarisayo, yari yarize iby'amategeko yari abizi, none kirushijeho yari afite umwuka, yari yahuye na Kristo arahinduka koko. Ariko bamwe binangiye imitima banga kwizera, batukira inzira ya Yesu imbere y'abantu, ava muri bo arobanura abigishwa iminsi yose agira impaka mu nzu yo kwigishirizamo ya Turano. So inzu ya the hall of the lecture hall ya Tyrannus, hano bayise ngo ni inzu ya Turano. Abizi sitwari murayizi ko yari imwe muri halls z'icyo gihe nini cyane. So we yabonye abantu bari rejectinze amezi 3, abona abantu ba rejectinze cyangwa se babinangiye imitima, yitoranyiza abantu 12, ariko nabwo atubwiye ngo bakomeza kujya impaka abigisha. So Paulo yaratangaje, ntabwo yari ameze nk'abapasiteri b'iki gihe baza ukamwicara imbere akavuga akakubwira ibintu byahe n'ibyahe yarangiza akagenda. Ahubwo we yicaranaga nabo akabigisha, ndetse umva reka nongere ngariko bamwe binangiye imitima banga kwizera, batukira inzira ya mbere y'abantu, ava muri bo arobanura abigishwa iminsi yose agira impaka mu nzu yo kwigishirizamo ya Turano. Urumva, so abantu barabigishaga, donc there was an exchange of words. Urumva, niyo mpamvu reka nkwereke, I encourage people, encouraging abantu kuvuga ngo niba umuntu akwigishije ubutumwa bwiza ukumva, cyangwa se ubutumwa bwari bwo bwose ukumva ugize ikibazo, uwo muntu mugereho access, umubaze, kuko umva nze nkwereke turi muri age ya information. Ntabwo ariko ibyo twumva byose bidufitiye akamaro. So igihe wumvishije ibintu ukumva ntabwo byumva neza, ukaba udashobora kubaza wa muntu, kuko ndabizi muri iyi minsi idini si ikintu abantu they protect their glory ku buryo adashobora no kwemera, donc n'udushumi tw'inkweto zabo ugasanga mu Kristo wabo ndi hasi ntabasha kudufungura, niko navuga. So ugasanga nta access mufite, ariko ni byiza ko ugira umuntu ukwigisha, donc ufite access ku buryo ushaka kugira ikibazo ukamubaza, kubera ko muri iyi minsi turi muri age of information. Hari information nyinshi cyane hano hanze, hari philosophies nyinshi cyane. Noneho ubu kuba umushumba bitandukanye na ba Paulo na ba Petero byari umuhamagaro. Ubu hari ababyiga akagenda kiga theology. I'm not against that, ntabwo ndi against that, ariko umva nza nkubwire, umuntu wize theology urumva akagira ubumenyi bw'iyobokamana ariko adafite guhishurirwa, ntabwo yabasha gusobanura ibintu bitari ubuzima bwe, ntabwo ubasha kubyumva neza. Nawe nyine aguhereza knowledge, ariko ntabwo ubasha kubyumva neza ngo bikubere ubuzima. Niyo mpamvu toujours njyewe I encourage people kugira umushumba afite access. Umushumba ukamufite access, ushobora kumubaza, ukaba ufite mentor, spiritual mentor, kuko nidukomeza gusoma tuzasanga Paulo nka Timotheo yabanaga na Paulo. Turasanga ndaza kubabwira kuri Onesimo niwe Paulo actually niwe watwaye urwandiko rw'Abaefeso tuvuga, ni Onesimo warutwaye arutwarira Abefeso, urwo n'urwandiko rw'Abakolosayi n'urwandiko rwa Filimoni, kuko Onesimo yari imbata ya Filimoni. Ibintu biratangaje, ariko Onesimo yari imbata ya Filimoni. So yari a runaway slave, like bari kumvuga, yari runaway slave wa Filimoni. Noneho Paulo ahurira nawe muri gereza, aramubwiriza, arahinduka. Noneho umva ukuntu yandikiye Filimoni. Paulo yandika urwandiko rw'Abefeso n'urw'Abakolosayi n'urwa Filimoni, aruha Onesimo, imbata ya Filimoni yari yarirukanse ngo irutwarire
uwahoze ari shebuja umva ukuntu yamwandikiye. I love the word of God. Aramubwira ngo ndakwinginze ngo nubwo mfite ububasha bwo kugutegeka ariko ndakwinginze wakire uyu mwene data ngo kera kanze masomeme kuko I like it when the Bible talks. Filimoni umva kumva Filimoni umurongo wa 8 wa 10. Filimoni umurongo wa 10 ngo ndakwingingira umwana wanjye nabyariye mu minyururu yanjye Onesimo utakugiriraga umumaro kera ariko none akaba awutugirira twembi. Kuko look uyu Onesimo ngo nta mumaro yagiriraga Filimoni kera ngo ariko ubu noneho awubagirira bombi. Paulo kuvuga we na Filimoni kuko uyu muntu ngo yamubyariye mu minyururu. Nuvuge yamubwirije gospel. Iyo umuntu akiriye gospel aba useful. Umva nkwereke iyo umenye ubutumwa bwiza uba useful not hano ku isi gusa, ni hano ku isi kuko yandikiye Timoteyo aramubwira ngo kwitoza k'umubiri kugira umumaro kungura kuri biki ariko kwitoza k'umwuka kugira umumaro muri ubu buzima ndetse kwadeza n'ibyiringiro by'ubuzaza. So uyu Onesimo arangije kwakira ubutumwa bwiza Paulo yavuze ko noneho abasha kubagira umumaro bombi. That's what the gospel does. Urumva? So uyu Onesimo rero niwe atwarwandiko rw'Abefeso n'urwa Filimoni nyine ndetse Paulo muri rwandiko akomeza kubwira Filimoni akamubwira ati umwakire nk'umuvandimwe. Wajya kumva umuntu yakubwiye ngo ngaho Christianity endorsing a slavery. Come on, read your Bible. Read your Bible. Grab your Bible uyisome. Uyu Onesimo yari runaway slave. Mu mategeko y'icyo gihe akagombye kwicwa. Ariko ahuriye na Paulo mu ntuza aramubwirije amuhaye urwandiko rwo gutwara muri Efeso no mu Makolosayi n'urwo guhereza shebuja wandi yari yarahunze. Urumva? Ariko nidusoma neza turasanga Filimon yari wo mu itorero rye Kolosayi. So nawe yari yarakira ubutumwa bwiza dukurikije n'ibyo Paulo ari kumubwira ko ari kumwadressinga nka mwene data n'ubwantu umuntu yari yarakira ubutumwa bwiza amubwira noneho uyu muhungu Onesimo umwakire nka mwene data. Umwakire nk'inkora mutima yanjye. Come on. He's a runaway slave. No slave ni imbata. Abiza amateka murabizi. Muzi ukuntu iyo wabaga uri runaway slave, iyo wagarukaga cyangwa bagufataga uzi ibintu byakubagaho. Ariko noneho umva icyo ubutumwa bwiza bukora my friend. Umva icyo ubutumwa bwiza bukora. Ngo umwakire nk'inkora mutima yanjye. Ngo ndetse niba hari n'umwenda kurimo uwumbareho. Niko Paulo yamubwiye. So nuvuga ngo Onesimo akiragiza kwakira ubutumwa bwiza kuko na sebuja yari yakira ubutumwa bwiza. Ijambo ry'Imana ratubwira Paulo no yandikira n'Abaroma aravuga ngo muri Kristo Yesu nta mugiriki nta muyuda, no free no slave, nta mbata nta umudendezo ngahubwo bose with the one in Christ Jesus. Ngibi rero practically uyu Onesimo agiye gusubira kwa Filimoni amuhereza urwandiko Paulo yamaye kandi bombi bakomezanye noneho babe slaves, babe imbata za master umwe ari we Kristo Yesu. This is Paulo yaratangaje. Uyu niwe Paulo rero niwe wagize niwe wanditse urwandiko rw'Abefeso. So mu gice cya 19 rero mu byakozwe n'intumwa ko karagaciyemo mu byakozwe n'intumwa igice cya 19 nibwo batwereka Paulo ari muri Efeso. Twaturanire kubisoma. Abantu bamaze kurejectinga ayitoranyiriza abigishwa be akomeza kubigisha. Noneho muri Efeso hariyo ikigirwamana batitubwiraho kuri muri iki gice nanone ore nko ku murongo wa 21 abacuzi bo muri Efeso barwanya iby'Imana. So hari ikigirwamana cyitwa Artemi niko ndiko bisoma mu Kinyarwanda. Icyo ni Greek I think, ni Kigereki muri Latin ni Diana, the goddess Diana. So ngo abacuzi baho ubungukiraga muri icyo kigirwamana kubera iki reka twazobe twumve. Ngo ibyo bishize Paulo agambirira mu mutima we
icyo gihe habaho impagarara nyinshi zitewe n'inzira za Yesu. Umuntu witwaga Demetrio, umucuzi w'ifeza, yacuraga mu ifeza ibishushanyo by'urusengero rwa Arutemi, akungukira abacuzi be byinshi. Urumva, nuko abateraniriza hamwe n'abandi bakoraga uwo mwuga, arababwira ati, mwabagabo mwe, muzi yuko ubutunzi bwacu buva kuri uyu mwuga. Murarebe kandi murumve yuko atari muri Efeso honyine, ahubwo no muri Aziya hafi ya hose Paulo uwo yoheje abantu benshi akabahindura ati imana zaremwe n'abantu si imana nyakuri. Urumva? So Demetrius cyangwa Demetrio mwise mu Kinyarwanda niba ari Demetrio gutyo, we yari umucuzi acurira izo mana nyine abantu baza gusura izo mana agacura bakabahereza. So it was a very good business. Ariko ngo Paulo yabwirizaga ashize amanga ngo noneho ngo abantu benshi bumvisha ubutumwa bwiza batangira guhinduka, business irahomba, haba chaos. So uyu mugabo impamvu nshaka kubabwira story ni iyi. Look, iyi goddess muri Greek mythology n'ibiki byose murayizi, abazi Greek mythology. Muri iyi minsi hari ama theories menshi cyane ari agenda kandi akayobya benshi, kuko turi mu bihe bya nyuma, aho noneho kwimura imana nkuko Petero yabyanditse, kwimura imana abantu bazigaye babikora openly, ku buryo umuntu adatinya gukora research y'iminota 5 yo posinga ibya Kristo, akavuga uburyo ibi byose byatangiye from Greek mythology, biki God of the Sun. Umva nkubwire, philosophy yose idashingiye ku ijambo ry'Imana, you don't give it a chance. Reka nkubwire ntukabyumve tu, kuko aba bantu bo muri Efeso bo bari barakuze bigishwa Diana, bigishwa Arutemi, Diana in Latin. Urumva, bari bazi Imana, yari Imana y'uburumbuke. Urumva, so ariko bumvisha ubutumwa bwiza barahinduka. None twebwe uyu munsi dufite n'ibyanditswe biduhamiriza imbaraga za Kristo Yesu, turi gusubira back to what those people believed, tukayifata nk'ukuri, kuko turi muri age of information, you can access anything. Ikibabaje nuko abantu benshi bana present izo material nta research nyinshi baba bakoze. Ntabwo yarasomye Bibiliya, nibi ngiba abagira ntabwo yarabisomye, aragenda agasoma polemics akabikuzanira. Reka nkubwire, turabo yabyaye itubyaje urukundo. Turangije kuvuka ubwa kabiri twakiriye Kristo mu gice cya 19 hano muri Acts. Paulo aza Efeso, yabajije abantu babaza se kuko Apollo yari yarigishije muri Efeso, ariko abigisha ibyo umubatizo wa Yohana. Abantu ntibagira ute, ntibakira umwuka wera. No, Paulo arababaza se ntimwakira umwuka wera ubwo mwakiraga Kristo? So njyewe nawe rero umva nkwereke, iyo igihe twakiriye Kristo twakiriye umwuka wera. Ibuka icyo Kristo yababwiye muri Yohana 16, uwo naza azabigisha byose, ngo he will teach you all things, ngazabibutsa ibyo nababwiye. Look, dufite umwuka wera wo kutwigisha. Reka nkubwire, philosophy zose ikintu uzumva kitari in line, kandi umaze nkubwire wowe wakira umwuka wera, iyo utagiye kumva inyigisho ziyobya, iyo utagiye kumva urabimenya rwose, you feel it in your spirit, ukumva ko ibyo uri kugaburira umwuka wawe ari biroha. You know, the moment you feel like that, please stop, kubera ko wabishaka utabishaka amagambo wumva akugiraho impact, kuko turi biremwa by'umwuka. So philosophy, ntabwo ndi against philosophy, ariko byose bigomba gupassinga litmus test, ari ryo jambo ry'Imana, the Bible. Yes, ndakurahiye bigomba gupassinga this litmus test. So urumva Paulo no Paulo aratangaje cyane. Dukomeza gusoma iki gice uzasanga hano muri Efeso igihe yarariyo ngo bamuzaniraga abarwayi bakabashyira no kuri streets, ku mihanda, kugira ngo igicu inuza apron zize, I mean anuza kazima gusomere
ngo kandi Imana ku murongo wa 11 ngo kandi Imana yakoreshaga amaboko ya Pawulo ibitangaza bikomeye ndetse bashyiraga abarwayi ibitambaro n'imyenda bivuye ku mubiri we bagakira indwara zabo abadayimoni bakavamo. Urumva Pawulo ijambo ry'Imana yarivuga yashize amanga, noneho kubera ko ari no mu bantuza mu ba Gentiles ibimenyetso n'ibitangaza nabyo bigakoreka. Ntabwo mvuze ko n'ahandi batabikoraga, n'ahandi barabikoraga, ariko kenshi uzasanga mu batari abanyamahanga. Urugero nusoma mu rwandiko rw'Abaheburayo uzasanga Pawulo arifaringa cyane, abarefera cyane kuri scriptures, kuko bo bari bafite ibyanditswe, bari bafite isezerano rya kera, bararyigaga. Urumva? So iyo yazajyaga kubasobanurira ibintu yabasobanuriraga ashingiye kuri scripture, ariko twebwe abanyamahanga ntabwo kenshi yasobanuraga ijambo rya Kristo atagiye cyane muri scriptures, nubwo nazo hari kenshi bazijyagamo, ariko ibimenyetso n'ibitangaza byarakorekaga aho ubutumwa bwiza bwabwirizwaga hose, cyane cyane muri Gentiles. Nusoma nk'urwandiko rw'Abaheburayo uzasanga harimo urwandiko rwandikiye Abaheburayo usanga harimo scripture references nyinshi cyane, kuko Abaheburayo, the Hebrews, bari bafite scripture. So to explain anything to them you have to refer to the scripture. Bari bafite iby'abahanuzi, bafite amategeko ya Mose, bafite iby'ubutambyi. So ni tubona umwanya tukiga nk'igitabo cy'Abaheburayo, you will be amazed. Ariko ijambo ry'Imana tubwira iki? Tubwira ko ibyo byose byari igicucu cy'ibyiza bizaza. So in the New Testament isezerano rishya duhagazemo ryashimangiwe n'amaraso ya Kristo Yesu, dufite umwuka wera uwo ngo abasha kutwigisha byose, kandi noneho tukagira gukiranuka kw'Imana duheshwa no kwizera Kristo, nk'uko Abrahamu yizeye akamunezeza no gukiranuka. Reka mbone naho mvuga iki. Hari abantu bavuga ngo inyigisho z'ubuntu ni inyigisho z'inzaduka. Oh my friend, oh my God, which Bible do you read? I'm sorry, ariko Bibiliya usoma ni iyihe? No kuvuga iki? Gukiranuka gutangwa no kwizera dutangira kubona mu itangiriro. Abrahamu yarizeye bimuhanizwa no gukiranuka. So iyo twigisha ubuntu, twigisha abantu ko hari ugukiranuka kw'Imana kuzanwe no kwizera kudaheshwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Izo nyigisho ntabwo ari inzaduka, kuko Abrahamu yageze ku gukiranuka mbere yuko Kristo aba incarnated, ahishurwa ku isi. In fact, tugiye kureba religion iri the oldest, maybe tugiye kureba inyigisho muri Christianity cyangwa mu myigishirize ya Kristo, inyigisho imaze iminsi kurusha iyindi, twasanga ari ugukiranuka kuzanwa no kwizera, kuko Abrahamu yarizeye bimuhanizwa no gukiranuka. So inyigisho z'ubuntu ntabwo ari inyigisho z'inzaduka, ahubwo reka dusome Bibiliya neza. Ndashaka ko twinjira mu gitabo cy'Efeso, kuko tumaze kumenya ibya Pawulo, tumaze kumenya uburyo yageze muri Efeso n'uburyo yashinze urusengero. Noneho turashaka kugira ngo tujye muri Ephesians, dusome neza, tumenye ese niki uyu mugabo wari umufarisayo, uyu mugabo warenganyaga Imana, itorero ry'Imana kubera ishyaka, none ibyo byose akavuga ati oya, kuko mwe na Kristo n'umwami nabihinduye igihombo kubw'ubutunzi bwinshi butagira akagero bubonerwa muri Kristo Yesu, kugira ngo agaragare muri we afite gukiranuka kugira ute kutazanwa n'amategeko, ahubwo guheshwa no kwizera. Turashaka ngo tujye mu nzandiko z'uyu mugabo turebe ese ibanga ni irihe, ese ibintu twandikira dushobora gukuramo ijambo twakubakiraho ubuzima. Kuko umva ibi bintu, iyi Bibiliya itandukanye n'ibindi bitabo, wabyemera utabyemera. Iyi Bibiliya itandukanye n'ibindi bitabo kuko iyo tuyisomye bitubera ubuzima. Ibi bintu tubyige neza. Mwakoze cyane kubana nanjye. Nujya noneho going forward ufate usome Abefeso igice cya mbere, kuko ariho tuzaganira muri episode ikurikiyeho. Noneho nujya kwasoma refer wongere usome n'ibi bice nabahaye, Acts cyangwa ibyakozwe n'umwaka 7, 9 na 19. Wasome neza, urebe Pawulo, urebe ukuntu Imana yagendanaga nawe, urebe ibimenyetso umwuka wera yakoreye muri we. None unasome na Filipi 3, urebe iriya identity twabonye yatubwiye.
noneho nidusoma Abefeso 1 muri episode ikurikiyeho bizarushaho kukungura. So mwakoze cyane kubana nanjye, tuzakomeza tuganira ibi bintu bitubera ubuzima ndetse tubyature. Uko turushaho kubyatura niko birushaho kutubera ubuzima, kandi uko birushaho kutubera ubuzima reka nkubwire kwitoza k'umwuka cyangwa se kwitoza k'umubiri kugira it profits less, kugira umumaro mukeya, ariko kwitoza k'umwuka bigira akamaro kenshi cyane muri ubu buzima ndetse bikaduhereza ibyiringiro by'ubuzima buzaza. So tuzakomeza twigira ijambo ritubera ubuzima, kandi wakoze cyane kubana nanjye. Ndakurarikira kugira ngo ukore subscribe, you can like it, if you have a friend sharing kugira ngo dukomeze dusobanukirwe ibi bintu ibyanditswe, dukomeze dusengere hamwe kugira ngo turusheho gusobanukirwa, kuko yuko iyo tutabisobanukiwe, let me give you an example mbere yuko soza. Ibi bintu impamvu ari byiza kubimenya ngiye: ushobora kuba a prince cyangwa se igikomangoma, ushobora kuba igikomangoma ntubimenye, ukabaho ubuzima bw'umucakara, reka bari kumvuga, ukabaho ubuzima bw'umucakara kandi uri igikomangoma. So kuba uriho ubuzima bw'umucakara ntabwo bikuyeho kuri igikomangoma, kuko kuba igikomangoma ni birthright, ni uburenganzira cyangwa se ni right uhabwa naho wavutse nuko wavutse, urumva? So hari abakristo benshi cyane rero, if you're a Christian, by the way, you're a prince, uraganwa na Kristo, urumva? So hari abakristo benshi cyane babayeho like slaves kandi ari aba princes. Reka nze nkubwire, ntabwo bikwiyeho kuba ari aba prince, ariko kuko batabizi nta kamaro bibagirira muri ubu buzima. So niyo mpamvu kwiga ijambo ry'Imana ari ingenzi, bidushoboza kubaho bibereye ibyo twahamagariwe, ndetse tukabaho ubuzima buri victorious. Kuko reka nze nkubwire, ntabwo umutware w'isi ari Satani. Sinzi abantu, I don't know what Bible abantu basoma, ariko umutware w'isi si Satani, kuko tuzi icyo Kristo yakoze. Tuzi ko principalities z'isi, the prince of the world yabaye judged. So ndashaka kugira ngo wowe unkurikiye umenye iby'ubu buzima duhamagarirwa, umenye ibyo twiringizwa n'ubutumwa bwiza, ndetse urusheho kubigira ubuzima. You live like a prince because that's who you are. Ariko ukeneye kumenya uwo uriwe, ukeneye umuntu ukubwira identity yawe muri Kristo Yesu. Ntabwo ukeneye umuntu ubwira emotion zawe, ukeneye umuntu ukubwira ibya Kristo Yesu. Mwakoze cyane, naho gutaha.